Mwongeye kurirwa bakunzi b'Umwimerere TV, amakuru ya politike, ay'ubuzima, ay'uburezi, ay'imyidagaduro n'andi yose atandukanye, ni hano wayasanga nta handi. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe inkuru y'umwana wo muri Brazil, ibyamubayeho n'ibitangaza, ni ibitangaza abantu bose babonaga azapfa, ariko reka tujyane akantu ku kandi turebe uko byamugendekeye. Botafogo yo muri Brazil iherutse gutangaza ko yasinyishije umukinnyi ukiri muto w'imyaka 11 Bernardo Lopes ufite inkuru itangaje yuko amahirwe yo kubaho yagerwaga ku mashyi nyuma yo gushya umubiri wose akiri muto. Brazil ni igihugu gifatwa nk'ikiyoboye ibindi mu kugira abakinnyi benshi b'impano z'umupira w'amaguru zitangaje. Abakinnyi b'amateka y'umupira w'amaguru cyane cyane wa Brazil bibuka igihangange Manuel Francisco dos Santos wari uzwi nka Mané Garrincha. Uyu ni umwe mu bavuye mu buzima bugoye hamwe umuntu yari yaritakarije icyizere, bakandika amateka y'umupira w'amaguru bituma atazirwa ibyishimo by'abantu, the joy of the people. Dukomeza turebera hamwe uko uyu mwana byabashije kuba byamugendekera. Botafogo niyo kipe yamugize uwo ari we, ubwo turimo turavuga Garrincha, nyuma yo kwikinira kuva mu 1953 kugeza mu 1969, nyuma y'imyaka 40 gusa yaje kuba yitaba Imana. Iyi kipe yabonye undi mukinnyi uzandika amateka, nyamara yarahuye n'ubuzima bubi cyane, hamwe umuntu aba yaritakarije icyizere. Uyu Bernardo Lopes watangiye gukinira iyi kipe aherereye mu irerero ryayo, dore ko afite imyaka 11 gusa. Umukino we wa mbere yambaye umukara n'umweru, ariyo myenda Botafogo yo muri Brazil yambara, yawukinnye tariki ya 28 Nzeri 2025. Bernardo akomoka mu gace ka Santa Isabel ko mu mujyi wa São Gonçalo mu murwa mukuru wa Rio de Janeiro. Afite umwaka umwe gusa yahuye n'akaga gakomeye cyane, aho amazi ashyushye yamumenetseho umubiri wose, agira ubushyuhe bwatumye amara mu bitaro amezi agera muri 7 yose. Hakozwe byose birimo kumuha imiti imufasha, ariko abaganga bose bamubonaga icyo gihe babwiraga umuryango we ko amahirwe yo kubaho kwe ari make cyane, batangira kwiyakira hakiri kare. Nyirarume wari ufite umushinga ufasha abana batishoboye yiyemeje kumufasha mu kugabanya agahinda no kubaho atari mu bwigunge, akamujyana hari abandi bana bagakina umupira w'amaguru. Bernardo amaze kugira imyaka 8, nyirarume yasabye se ko yamujyana mu mushinga utera inkunga imiryango itishoboye, ko byatuma abona amahirwe yo gukina ruhago, bityo impano ye ikagera kure. Bombi bafatanyije n'uwo mushinga, bamwohereje mu irerero rya City Menino de Ouro Football School. Aha niho abashinzwe gushakisha abakinnyi ba Botafogo bamubengukiye. Mu marushanwa y'abana yari yabereye ku kibuga iyi kipe ikomeye muri Brazil ikiniraho cya Estádio Nilton Santos, niho Botafogo yahuriye n'impano itangaje izaba igihangange. Botafogo yamuhaye amasezerano yo kuba umukinnyi wayo mu makipe y'abato, ariko uko azagenda akura ndetse agaragaza gukuza impano ye, akaba yanakomereza mu bindi byiciro. Inkuru y'uyu mukinnyi ugiye kujya amenyerwa byose mu buzima bwe n'iyi kipe yakoze abantu benshi batabarika ku mutima muri Brazil ndetse n'ahandi hatandukanye ku isi yose, bagaragaza ko umuhate n'umurava bishobora guhindura amateka y'umuntu. Uyu ni Umwimerere TV, subscribe, share, comment na like, nibyo bituma dutera imbere, hanyuma amakuru meza y'umwimerere agakomeza kubagereraho igihe. Turabakunda cyane.